브라보 브라보 마뚜라지와 한글어리로 라코세션 없고 문학과서찬 없고 놓고 온갑이라 문학과비 나바시미 문학과 문학과 미선에스 마뚜라지 마한가로레로 나바한디 바후야한디 바리한노 Najira ngo mbabwire ko nishimiye kuza hano kubaramutsa kubashimira ibyiza byinshi dukorana twikorera dukorera igihugu cyacu ari Valeri ibyo amaze gukora hano ibya setu nanjye ndabizi ariko icyo ntazi ni ukuririmba nk'uko yaririmbye iyo mbimenya najyaga kubanyurizaho indirimbo ibashimira ibaramutsa ndetse irimo kubitura ko mwangabiye Reka rero nanone mbanzirize kugushimira usibye mwese uko nabivuze ndashaka gushimira abayobozi abanyamiryango imitwe ya politiki iri hano twabwiwe ifatanije na RPF gufatanya ntabwo ari intege nke ahubwo bigaragaza ubushake n'imbaraga nyinshi iteka iyo abantu bashyize hamwe nta gishobora kubananira nibyo muri politiki rero hari ubwo abantu babyumva gutyo ngo imitwe yafatanije na FPR ngo ariko buriya kuki bo batakoze ibyabo bakibwira ko ari uko byabananiye ahubwo ni uko bashyize mu kuri babona ko dufatanije bagafatanya na FPR ibyagerwaho ni byinshi kurusha ko buri umwe yanyura inzira ye ashaka kugerageza ibyo ashaka kugerageza bamwe bigakunda abandi ntibikunde ariko iyo abantu bafatanije birakunda byose bikabakundira hanyuma rero twaje hano kugira ngo tujye umugambi w'ibyo tuzakora itariki 15 z'ukwezi kuye tugiye kujyamo
nabyo kandi nabyo bifite amateka aganisha aho ngaho nyarango byavuzwe no mu 2017 twari hano ndetse na mbere yaho nabwo twaje hano ibyo ni urugendo mu rugendo rwa politiki rwa demokarasi rwo gushyira hamwe ndetse n'iterambere uyu munsi niyo tariki 15 z'ukwezi gutaha no guhitamo gukomeza iyo nzira no guhitamo n'abayobozi mufatanye iyo nzira itariki 15 dufite guhitamo ibintu bibiri abadepite yabona bo mu nteko hanyuma n'uzayobora Repubulika y'u Rwanda hari abatajya batwumva rero batumva u Rwanda ariko buhoro buhoro ibikorwa bizajya bibasobanurira biriya twavugaga mbere ngo ijana ku ijana hari abantu bumva ko ijana ku ijana atari demokarasi kandi bazabyumva kuko demokarasi inzira turimo ibyo tuzakora tariki 15 ni ibireba u Rwanda ntabwo bibareba cyane bireba twe dukora ibitureba ngo ijana ku ijana ariko ishoboka iti ngo ubwo nta demokarasi ihari hari uwo nabajije ejo bundi nabaye ko abayoborwa na 15% iyo ni demokarasi gute hari benshi batorwa bakavamo babonye 15% ndetse n'ababatoye ari nka 30% cyangwa 40% y'abagomba gutora iyo niyo demokarasi gute se abo nimugakangwe na byinshi bimwe birakangana gusa ariko buriya harimo n'ubujiji ubwo murabatumiye ntabwo nirwa nongeraho rero twe dukomeze inzira yacu twe tuzi aho tuvuye tuzi aho igihugu cyari kiri imyaka 30 ishize ibya mbere yaho sinirwa mbivuga nabyo ntabwo byari byiza na gato ni nacyo cyatumye iby'imyaka 30 ishize biba ibyo ntabwo nirwa mbisubiramo twe turareba imbere birivugira turakomeza iyo nzira twiyubake u Rwanda abanyarwanda ndetse bisa nk'ahandi muri Afurika hari igihe twamenyereye ubukene
kutugomba kuba abakene kutugomba kuba mu mwiryane kombese dutungwa na babandi ndetse n'Imana gusa ariko burya abo bande bagutunga Imana yakuremye yagutunga ariko nge ndiho ndashakisha hagati aho kuki baba bandi bakaba Imana gusa twebwe turi natwe tugomba kwitunga ariko hari abandi hari Imana bakageraho bihera sibyo u Rwanda rwacu rero amateka twubatse muri imyaka 30 ishize icyangombwa ni uguhera ku ruhare rwacu ntibitubuza kubana n'abandi ntibitubuza gufashwa n'abandi ndetse ntibitubuza ko Imana itwibuka ikibuka ko turi abayo ariko burya Imana nayo tujye tuyifasha yibuke ugerageza ugerageza kuko yaduhaye byose yaduhaye amaboko iduha ubwenge iduha igihugu cyiza nk'iki sibye baje bakagicamo ibice ariko dufite ibintu byiza duheraho iyo nzira rero turimo naho tugana mu myaka 5 iza turashaka gushimangira iyo myumvire y'imikorere yo kwikorera yo kugerageza ibyo dushoboye byose duhereye no ku byo dufite kandi birahari ndetse icya mbere dufite igihugu gifite ni mwebwe birashaka ngo mube muhari koko birashaka ngo tube duhari bitari inkuru gusa ibyo ngibyo ibyo bari byo dushyira imbere hanyuma rero niba imyumvira ariyo ubwo guhitamo biragoye koko reka twihangane tugere ku itariki 15 ibyo nabyo batazabituziza ngo twarihuse twihangane dutegereze itariki 15 hanyuma dukora akazi kacu tugomba gukora duheraho dukora ibindi byiza biri imbere njye rero nk'umukandida wanyu wa FPR ndetse ushyigikiwe n'indi mitwe ya politiki yavuzwe ubwo yewe ndumva icyizere mwampaye icyizere mbagirira ubwabyo byaratanze igisubizo sibyo
Anyuma ibyo bavugaga byigeze kuba muri imisozi bihungabanye mu mutekano buriya nabyo twarafatanije turabikemura tubishyira iruhande nyirango ndetse twabishyize iruhande tubishyize iruhande ntabwo byagaruka ntabwo byakongera rwose nabakomoka muri ibi bice bamwe ni bake cyane nk'umwe banza ari umwe cyangwa babiri bajya bagana muri iyo nzira buriya turabihorera ubwabo ngo bazitsinde ibyo simbizi ariko ibyo nzi ni uko ubwabo urabihorera akaba aribo bitsinda utiriwe wangiza imbaraga zawe n'ibindi rwose ubumwe bw'igihugu twubaka dushaka kubaka twubatse inzira y'amajyambere tuyirimo igisigaye ni ugushaka uko twakwihuta gusa kugira ngo ikibazo dufite gishobora kurangiza mu kwezi kumwe kuri imbere cyangwa umwaka umwe uri imbere byo gutwara amezi abiri cyangwa imyaka ibiri birangire muri icyo gihe n'ibindi byose rero hari ibikorwa remezo hari amashanyarazi hari abana kwiga amashuri hari iby'ubuvuzi ubuzima hari ibyo guhinga korora bya kijyambere biduha umusaruro mwiza bidutunga tukitunga ibyo ni byo dushaka si ibyo ibisigaye ubwo twese naho ngaho ni ku gipfunsi gusa ubwo ni babandi navugaga batuvangira batumuye umwuka batuma ariko ubwo icyo nicyo gisubizo uritsamura bigahita rero ndabashimiye ndabakunda nzi ko mudukundana byumvikanye neza twese twumvikanye buri wese azi inshingano ye uko muzuza izanyu n'abo mutora bagomba kuzuza inshingano zabo uko bikwiye si ibyo ntabwo tuzabatenguha nk'uko mutadutenguha hanyuma rero reka mbareke mujye gukora iyindi mirimo ibyo amasezerano ni yayandi ubwo kandi tuzanagaruka hanyuma rero za nkumi n'abasore
bazi iby'imyidagaduro nababwira icyo badushyiriraho kidagadure murakoze cyane mugire ubuzima bwiza mugire ibihe byiza